mwanya rero tugiye kwigana amagambo y'Imana. Uyu muri kumwe ni Kagaju Jonas, akaba ari umubwiriza butumwa bwiza. Uyu mwanya tugiye kuganira ijambo ribaza ngo mbese igitambo warakibonye cyangwa se igitambo kiri hehe. Muri iki cyigisho cyacu mbatuye indirimbo ya 88 ivuga ngo tumpiteho mukiza. Uwiteka dufashe muri uyu mwanya mwiza mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Turagushimye Data wera, tugushimiye ko waturemye ku ishusho yawe, ukadutandukanya n'ibindi byaremwe byose, ukaduha ubwenge, ukaduha guhitamo neza cyangwa nabi. Ariko icyo twifuriza no guhitamo neza. Hari ikibazo rero gikomeye cyaje mu isi ubwo aremaga umuntu atunganye, ni ikibazo cy'icyaha. Ntabwo adutereranye mu kibazo cy'icyaha, ahubwo wohereje umwana we w'ikinege araducungura. Ingorane ikomeye nubwo yaducunguye akaba incungu ku kibazo cy'icyaha, purusa nyinshi y'abantu ntago bamwakiriye. Uyu ni umwanya mwiza wo kugira ngo dusobanure iby'iki gitambo. Nyemerera umuntu wese ukurikirana iki cyigisho umuhe gusobanukirwa uburyo yakira. Udufashe mu izina rya Yesu. Bavandimwe nshimye Imana kuba Imana yaduhaye uyu mwanya mwiza wo kuganira aya magambo yayo. Imana ihabwe icyubahiro. Ni kubw'iyo mpamvu rero Imana yashimye yuko tuganira ijambo ry'Imana. Iri jambo ry'Imana tugiye kuganira ni ijambo nk'uko mwaryumvise, igitambo kiri hehe. Hari impamvu iyi minsi dukeneye igitambo. Hari impamvu umuntu wese akeneye igitambo. Ubundi mu mateka y'ururimi, igitambo ni ikintu gisimbura cyangwa se gitambirirwa umuntu, cyangwa se kijya mu mwanya w'umuntu. Urugero, wagombaga gupfa ukabona igitambo. Urugero, wagombaga gufungwa ukabona igitambo. Urugero, wagombaga kujya ahantu hakomeye mu ngorane ukabona ikigusimbura cyangwa ikigucungura. Mu yandi magambo dushatse twavuga ngo icungu iri hehe. Igitambo mu nyunguramagambo twabyita ngo icungu. Niyo mpamvu uyu mwanya mbaza umuntu wese ukurikiranye iki cyigisho, mbese wabonye incungu, wabonye igitambo? Wahita ubaza ngo none ngo igitambo cy'iki, incungu y'iki? Nshuti yawe, mu magambo makeya nsubiye inyuma, kera cyane umuntu atarabaho n'isi itarabaho, Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera baricaye, Imana iravuga iti turemo umuntu agira ishusho yacu. Aha ni mu itangiriro, igice cya mbere, umurongo wa 26. Imana iti turemo umuntu agira ishusho yacu, ase natwe atware ibiri ku isi byose. Mu gihe rero ubutatu bwera bwicaraga ngo turemo umuntu, haje kuboneka irindi hishurwa, irindi yerekwa ngo ariko nubwo tugiye kurema umuntu azacumura. Bari mu nama yo kurema umuntu, hahita hinjiramo inama yo gucungura umuntu. Mu nama yo gucungura umuntu, inama yo kurema ari maze gukemuka, umuntu umushinga wo kurema umuntu maze gutungana, ariko ahita hinjiramo undi mushinga wo gucungura umuntu. Nshuti zanjye, incungu yarabonetse, umwana w'Imana. Mu gihe hari iki kibazo cyari kiri kubazwa mu ijuru ngo ninde uzacungura umuntu, njye nisomeye amateka avuga ngo abamarayika baritanze, habonetse marayika Gabriel aravuga ngo nemeye kumucungura. Ariko ngo ubwo bashyiraga ku munzani, ubwo baraturaga uburemere bw'igitambo cy'umumarayika, basanze umumarayika atacungura umuntu, kuko nawe yari yararemwe nk'umuntu. Ahubwo basanga uburemere bw'icyaha umuntu yagombaga gutezwa bwari bufite uburemere bungana n'imbaraga n'ubundi zaremye umuntu. Mu yandi magambo, mu gihe rero mu ijuru hose igitambo incungu yari imaze kubura,
umwana w'Imana Yesu Kristo yemeye kumanuka mu isi aravuga ngo nzacungura umuntu. Mu gihe rero baraturaga bagashyira ku munzani bakareba uburemere bw'icyaha n'uburemere bw'amaraso bw'igitambo cya Kristo, basanze uburemere bw'icyaha n'ubundi uburemere bw'igitambo cya Kristo bushobora gucungura umuntu. Mu ijuru impundu ziravuga, umunezero urumvikana, kuko igitambo incungu y'umuntu yari imaze kuboneka, Imana ihabwa icyubahiro. Bavandimwe, impamvu mbajije ngo mbese igitambo kiri hehe, cyangwa se igitambo warakibonye, cyangwa incungu warayibonye? Bavandimwe nshuti z'Imana, nitunyarikira mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo nk'uko bwanditswe na Yohana mu gice cya mbere guhera umurongo wa 10 kugeza umurongo wa 12, aya magambo aravuga ngo iki mbese nshuti z'Imana, kugira ngo tuyumve neza munyemerere nyasome. Ahangaha mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo igice cya mbere umurongo wa 10 ndetse kugeza uwa 12, yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara bisi ntibamumenya, yaje mu bye ariko abe ntibamwemera, icyakora abamwemeye. Iri jambo niryo ngira ngo bavandimwe mbabwire, abamwemeye bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Abana b'Imana abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Bavandimwe nshuti z'Imana, nk'uko twari tumaze kubibona, iki kibazo cyaje mu isi cyabonewe incungu, kibonerwa insinzi umwana w'Imana, umwana w'ikinege w'Imana Yesu Kristo, ubwe yari imanukiye aza mu isi gusa ngo abamwemeye bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Noneho rero ikibazo gikomeye muri iki kiganiro cyacu, igitambo kiri hehe, incungu warayibonye? Ndagira ngo tunyarukire mu itangiriro, igitabo cy'itangiriro, mu itangiriro turebere hamwe igice cya 22. Igice cya 22 murankundira duhere ku murongo wa 8, ndagira ngo dusome umurongo wa 8, ariko turaza kongera dusubira inyuma dusome n'uwa 7. Aburahamu aramusubiza ati, mwana wanjye, Imana iri bwibonere umwana w'intama w'igitambo cyo kozwa. Nuko bombi barajyana. Impamvu z'iki kibazo, impamvu z'iki kiganiro n'ubundi zishingiye kuri iri somo, mbese kwa Aburahamu yashubije ngo Imana iri bwibonere, iri bwishakire igitambo. Kandi koko nidusoma amateka, Aburahamu yabonye igitambo. None wowe mugenzi wanjye, igitambo kiri hehe? Incungu iri hehe? Mbese warayibonye? Aha, iri niryo zingiro ry'ikiganiro cyacu. Nidusoma ku murongo wa 7 ho bari kuvuga ngo Isaka ahamagara se Aburahamu ati, data. Aramwitaba ati, ndakwitaba mwana wanjye. Aramubaza ati, dore umuriro n'inkwi ngibi. Mbese mwari muzi ko mu buryo bwa mwuka umuriro usobanura mwuka wera? Umuriro usobanura mwuka wera. Bari mu rugendo bitwaje inkwi, bitwaje n'umuriro. Erega muri urwo rugendo bari bayobowe na mwuka wera. Kugira ngo igitambo kize gukongorwa, bagombaga kwitwaza umuriro. Mu yandi magambo nge narindi gusoma ngo iyo umunyabyaha ari gushaka Imana, iyo umunyabyaha yihanye ngo Imana yohereza umuriro witwa mwuka wera. Mbese mwari muzi yuko mwuka wera yitwa umuriro? Nshuti zanjye, nanjye uyu mwanya nshaka nakubwira ngo dore inkwi zirahari n'umuriro urahari, none igitambo kiri hehe? Iki kibazo nicyo Isaka yibajije. Ariko umwana w'intama uri he w'igitambo cyo koswa? Nibwo Aburahamu yamushubije ati, mwana wanjye, Imana iri bwibonere umwana w'intama w'igitambo cyo kozwa. Bombi, nuko bombi barajyana. Nshuti zanjye, bavandimwe turi kumwe muri iki kiganiro, bavandimwe mwebwe dusangiye ijambo uyu mwanya, inkwi zirahari ndetse n'umuriro urahari, none igitambo kiri hehe? Ndagira ngo mbabwire ko mwuka wera hari, ndetse mwuka wera arahari, ndetse ku rugero rwinshi hari igihe abantu bajya bibwira ngo mwuka wera ntakiri ku isi. Nshuti zanjye,
nubwo umwuka w'Imana yarasutswe ku isi ndetse ategereje abantu bamwakira, ubu mwuka wera agiye gukurwa ku isi, ahubwo asigara ari mu bantu bamwakiriye kugeza ubwo imbabazi zizakurwa ku isi. Burya mwuka wera nakurwa ku isi, imbabazi zizaba zirangiye, kuko zizaba zisigariye n'ubundi ku bazifite, abazakiriye bazisanganywe. Noneho umva amateka y'uru rugendo rwabo, umurongo wa cyenda. Bagera ahantu Imana yamubwiye Aburahamu yubaka y'igicaniro, yararikaho za nkwi, aboha Isaka umuhungu we amurambika kuri icyo gicaniro hejuru y'inkwi. Aburahamu arambura ukuboko yenda wa mushyo ngo asogote umuhungu we. Marayika w'Iteka amuhamagara ari mu ijuru ati Aburahamu aritaba ati karame. Aramubwira ati nukoze ukuboko kuri uwo muhungu, nugira icyo umutwara, kuko ubumenye yuko ubaha Imana, kuko utanyimye umwana wawe w'ikinege. Aburahamu yubura amaso arareba, abona inyuma ye imfizi y'intama, amahembe yayo afashwe mu gihuru. Aburahamu aragenda yenda ya ntama, ayitambaho igitambo cyo kozwa mu cyimbo cy'umuhungu we. Imana ihabwa bavandimwe nshuti z'Imana. Icyo ngira ngo mbabwire ni uko ngwiye umunyabyaha yemeye kwihana ijana ku ijana, ngo nawe aba yitanze, yemeye kwitanga mu maboko y'Imana no mu butabera bw'Imana, nguko kwizera niko gutuma n'ubundi abona igitambo. Nshuti zanjye, ndagira ngo nkubwire yuko kwizera kwa Aburahamu kwatumye afata umwana we akamujyana ngo ajye kumusogota, kandi nta guca iburyo cyangwa ibumoso, ahubwo yarahanze amaso Imana yonyine, ayitegerejeho igitambo, igisubizo cy'igitambo. Yewe nta nubwo yari ategereje ko Imana iramuha ikindi gitambo ku ruhande, ahubwo Aburahamu yari yizeye ko byanze bikunze nk'uko Isaka yaje ari igisubizo cy'isezerano yagombaga kumutambirira Imana nta guca iburyo cyangwa ibumoso. Aburahamu yari amaramaje. N'ikimenyetso cyerekana yuko yari amaramaje ni uko ngo atigeze abwira umugore we Sara ngo amubwire ngo ngiye gutamba Isaka. Yari azi mu mutima neza ko aramutse abibwiye Sara yamubuza kujya gutamba igitambo. Imana yo yari yahamagaye Aburahamu ngo agende ayitambire umwana we. Nshuti yanjye muvandimwe, none ko inkwi zihari, nawe inkwi urazifite, yewe n'umuriro urahari, yewe nshuti yanjye, ibi bishatse kuvuga iki? Muri iyi minsi ni ukuri, nubwo yenda hariho umugabane w'abantu badashaka kwihana, ariko n'abashaka kwihana barahari. Nge nzi abantu muri iyi minsi bari gusenga ku manywa na nijoro, nzi abantu bari kurara binginga Imana, inkwi barazifite n'umuriro urahari, ubu noneho bari gutaka ngo Mana duhe igitambo. None ikibazo uyu mwanya ngira ngo nkwibarize nshuti yanjye, inkwi ko zihari, inkwi bisobanuye ni bwa bushake, yewe n'umuriro. Buri gihe umuntu yahagurutse ajya mu masengesho ashaka Imana nta zindi nyungu zimujyanye, nshuti zanjye, ubu nta bindi byifuzo dukwiriye gutanga imbere y'Imana. None se ubu ngubu uracyahangayitse ngo urashaka imyenda n'inkweto? None se ubu ngubu uracyahangayitse ufite ibindi byifuzo byo gushaka iby'isi ku ruhande? Nshuti yanjye, ndagira ngo nguhishurire ko ibanga rikomeye muri iyi minsi ni uguhishurirwa igitambo cy'i Karuvari. Ndakwinginze kugira ngo nawe urase ku ntego igenderewe muri iyi minsi y'imperuka. Muri iyi minsi y'imperuka abantu bakeneye icyo bari bakeneye mu myaka 2000 ishize, kuko aya magambo mvuze yanditswe mu gitabo ngo abantu bakeneye, iyi si ikeneye icyo yari ikeneye mu myaka 2000 ishize. Mu myaka 2000 ishize iyi si yabonye iki? Yabonye ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Bavandimwe, ni ukuri Aburahamu yasogose intama, nyamara yari yemeye gusogota umwana we Isaka, umwana yibyariye kandi umwana w'ikinege. Njye nari ndi gusoma amagambo akomeye mu bitabo by'ubusobanuro, ho baranditse baravuga ngo Aburahamu ku isi nawe yari ahagaze muri urwo rugendo, yari ameze nk'Imana ishoreye Yesu Kristo umwana wayo w'ikinege. Imana ikemera gutanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo ngo asebere muri iyi si, asogoterwe muri iyi si, akorezwe isoni ku musozi, ku manywa y'ihangu isi yose bireba. Nuko maze Imana yemera gutanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo.
amagambo akomeye nuko Aburahamu ngo yarahagaze kwisi nk'Imana umwana we Sukri umwana we Isaka ahagaze nka Kristo. Bavandimwe, mbese aya magambo aya mateka ya Aburahamu atwigisha iki? Aya mateka ya Aburahamu aratwigisha ibintu byabaye mu nama y'agakiza, mu nama yo gucungura umuntu, mu nama yo gucungura umuntu Imana iva ku mwana wayo Yesu Kristo imuva imbere kugira ngo azapfire mu isi, azapfire mu isi. Nyamara mbese ayo mateka tubwira iki? Aya mateka aratubwira n'ubundi, aya mateka aratwereka iby'agakiza kacu kabonekeye Karuvari ku musaraba, nshuti z'Imana. Aburahamu ikindi niwe se w'abakiranutsi bo kwize, niwe se w'abizera Imana. Burya kujya gutamba Isaka, kujya gutamba Isaka, Imana yagiraga ngo itwigishe inama y'agakiza, inama yo gucungura umuntu. Uburyo Imana nayo yaremerewe no gutamba umwana wayo w'ikinege, Imana ikemera kumutanga. Icyakora cyo Aburahamu nubwo yarabyemeye ntabwo Imana yigeze ibimwemerera, ahubwo yohereje intama. Mu gihe umunyabyaha nawe agiye gushaka Kristo nta bindi yishigaje, mu gihe umunyabyaha yihebye akihebera imbere y'Imana, mu gihe umunyabyaha yiyanze akagenda ashaka Imana, mu gihe umunyabyaha afite agahinda n'amarira menshi, nibwo Imana imuhishurira igitambo cya Karuvari. Burya Aburahamu nawe yari yihebye yitanze mu maboko y'Imana n'ubutabera bwayo, yari yiteguye gupfa, yari yiteguye kumena amaraso y'umwana we. Nuko maze muri ako gahinda n'umubabaro mwinshi cyane ataciye ku ruhande, nibwo yahishuriwe intama, imfizi y'intama, imfizi ishitse. Umva nkubwira nshuti yanjye, nawe niba wizeye ukaba ufite urugendo rwo gushaka Imana, humura, Imana iri kumwe nawe, kandi nawe ugiye guhishurirwa Kristo, ugiye guhishurirwa Kristo. Bavandimwe nshuti z'Imana, ntabwo amagambo yacu arangiriye aha ngaha. Munyemerere tunyarukire mu kuva cyangwa se iyi mu kamisiri, nk'uko mu bitabo bimwe na bimwe nka Bibiliya ntagatifu babyita, mu kuva iyi mu kamisiri. Ndagira ngo turebe amagambo ahari. Amagambo ahari. Reka dusome mu kuva yenda igice cya gatatu bariho duhera, duhere mu gice cya gatatu cyo kuva, maze mwiyumvire amagambo y'Imana icyari kutubwira. Kuva igice cya gatatu umurongo wa 17 n'umurongo wa 18, ndavuga nti nzabakura mu mubabaro w'Egiputa mbajyane mu gihugu cy'Abanyakanani n'Abaheti n'Abamori n'Abaferezi n'Abahivi n'Abayebusi, igihugu cy'amatanubuke. Nabo bazakumvira, kandi uzajyane ku mwami wa Egiputa n'abakuru b'Abisirayeli mumubwire muti, Uwiteka Imana y'Abaheburayo yaratubonekeye, none turakwinginze reka tujye mu butayu, tugende mu rugendo rw'iminsi itatu dutambirireyo Uwiteka Imana yacu ibitambo. Bavandimwe, nk'uko natangiye mbibabwira, igitambo kiri hehe? Incungu iri hehe? Umucunguzi ari hehe? Ni nako amategeko y'Imana meze. Hatabonetse igitambo hari urupfu. Impamvu habonetse igitambo nuko twagombaga gupfa twese tugashira. Ubundi mu itegeko ry'Imana, mu butabera bw'Imana, ibihembo by'ibyaha ni urupfu. None kugira ngo iki gihembo cy'urupfu kitatugeraho byagenze gute? Nk'uko ubutabera bw'Imana buteganya yuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, twagombaga gupfa tugashira. Abo Imana yaremye twagombaga gupfa. None nk'uko itegeko ry'Imana ubutabera bwayo buri, Imana iravuga ngo uyu muntu nubwo tumuremye asa natwe azacumura, kandi igihembo cy'icyaha ni urupfu. Iyo ngingo muyitekereseho. None rero kugira ngo barokoke urupfu hakenewe igitambo, hakenewe incungu. None Imana yemera gutanga umwana wayo, nta nubwo ari igitambo kibonetse cyose gishobora gucungura umuntu. Iyi Imana ibishaka yari gutanga ifeza n'izabu, iyi Imana ibishaka yari gutanga ubutunzi, iyi Imana ibishaka intama zagombaga gukuraho urupfu no kurimbuka, ariko ntibyashobotse. Ahubwo Imana yemera yuko umwana wayo w'ikinege, n'ubundi waremye umuntu, ni nawe wanagombaga kumucungura. Bishatse kuvuga ngo
uburemere bwo kurema ni nabwo buremere bwo gucungura imbaraga zo kurema ni nazo mbaraga zo gucungura kurema egari gucungura mu yandi magambo bishatse kuvuga ngo iyo umuntu yiyunze n'Imana akakira imbabazi akakira agakiza akakira Yesu Kristo burya abaremwe bundi bushya ababaye icyaremwe gishya imbaraga yagombaga n'ubundi kumurema akaba muzima aremwe ari umwimerere ni nayo mbaraga yabonetsemo kumucungura mu yandi magambo turamutse tubanye n'Imana nk'uko bikwiriye tukagendana n'Imana nk'uko bikwiriye amagara mazima igihagararo Adamu yari afite mu ntekerezo no mu mutima no mu kwizera ndetse n'umushyikirano yari afitanye n'Imana natwe twawugeraho mu izina rya Yesu bavandimwe nshuti z'Imana niyo mpamvu ninginga umuntu wese ngo natwe turamutse dushatse igitambo erega nshuti zanjye igitambo cyarabonetse amateka twemeza yuko igitambo cyatambwe rimwe gusa kandi icyo gitambo gifite uburemere gifite imbaraga icyo gitambo kirenze amapfizi y'intama icyo gitambo kirenze ya ntama Aburahamu yasogose icyo gitambo kirenze inka n'ihene icyo gitambo kirenze intungura kuko n'ubundi ibyo bitambo bitabashije gukuraho uburemere bw'icyaha noneho rero habonetse igitambo mu mateka y'isi yose mu mwaka wa 31 karuvari ku musaraba icyo gitambo gihebuje ibindi bitambo niyo mpamvu ndarikira umuntu wese ukurikira icyo kikigisho kugira ngo nshuti yanjye ni byiza mu mateka warabyize urabisobanukiwe ko Kristo yabambwe ariko ntabwo uramwakira nk'umwami n'umukiza nshuti yanjye mbese ntiwanyemerera uyu mwanya tugafatanya natwe uru rugendo rw'iminsi itatu Aburahamu yagenze ubwo yajyaga ku musozi Moriya uriya musozi Moriya burya nasomye amateka ngo burya uriya musozi Moriya ni nawo musozi w'i Karuvari uriya musozi Moriya ngo ni nawo mu mateka ya kera ni nayo nyito y'uriya musozi w'i Karuvari ubundi ngo hari imisozi yari yegeranye burya ngo Karuvari na Sinayi byari byegeranye ariko Sinayi Mose yayizamutse agiye guhabwa amabwiriza cyangwa amategeko y'Imana ariko noneho Moriya Aburahamu yayizamutse yayihagazeho agiye gutamba umwana we agiye gushaka igitambo nubwo burya yari afite Isaka agiye kumusogota ariko nawe ntabwo yaraze uko biragenda cyari byamucanze yari ari kwibaza ngo nange ibi bintu ndaza kureba amaherezo yabyo nshuti yanjye iyo umunyabyaha nawe ari gusanga Imana ngo ntabaze amaherezo yabyo nagabaza hava nahajya abaheze mu kera gati abameze nk'uri mu butayu abameze nk'uri kwa farao mu Egiputa ataza ahantu aracikira ataza ahantu arahungira nuko maze itangazo rikava ku Uwiteka rikava ku Uwiteka ryo gusogota umwana w'intama nk'uko ku Bayisraheli byagenze mu Egiputa ni nako binagendereho kuri uyu munyabyaha uba uri mu rugendo rwo gushaka Imana mbega urugendo rwiza rw'iminsi itatu Aburahamu yagenze nuko maze akagenda ageze kuri uwo musozi Imana yamubwiye umusozi Moriya nuko maze umusozi Moriya niwo Aburahamu yagombaga gusogoteraho umwana we Isaka ni nawo musozi yahereweho iriya ntama noneho ikintu gitangaje ngo uriya musozi ni nawo musozi Imana yatambiyeho umwana wayo Yesu Kristo Imana ihabwa icyubahiro kubwo igitambo gifite agaciro kirenze ibitambo byose byo ku isi intama n'ihene Kristo arabirenze nukuri nshuti yanjye ntabwo bisaba gutega indege ngo ujye muri Isirayeli ntabwo bisaba gutega indege ngo ujye mu bihugu by'Abarabu kunyura mu nzira Kristo yagenzemo kujya hariya ku musozi w'i Karuvari reka da no mu cyumba cyawe naho ngaho uru ni urugendo ubu ngubu noneho rukorerwa mu ntekerezo zacu aho umunyabyaha agenda urugendo mu ntekerezo ze umva nshuti yanjye niba hari igihugu nabonye gikomeye niba hari igihugu kitoroshye niba hari umugabane usumba imigabane yo ku isi yose ni igihugu cyitwa umutima w'umuntu umutima w'umuntu umutima w'umuntu niyo mpamvu Yeremiya yanditse amagambo mu gice cya 17 aravuga ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana kandi uyu mutima ngo urwaye indwara ntiwizere no gukira umutima wawe nshuti yanjye ni igihugu kigari yabaye wanyemereraga
maze iki cyigisho kibaza ngo igitambo kiri hehe incungu iri hehe ukagitekerezaho nshuti yanjye ndagira ngo nkubwire hari impamvu ugomba gushaka igitambo kandi ugashaka iyi ncungu kuko iyi ncungu yarabonetse mbese nshuti yanjye wigeze ugira igihe ubabazwa n'icyaha wigeze ugira igihe ugira agahinda k'ibyaha wigeze ugira igihe wumva ubabajwe n'ibyaha ukagira agahinda mu mutima wawe mbese muvandimwe wowe tuganira wowe ukurikiranye iki cyigisho mbese wigeze ugira igihe wumva ijambo ry'Imana wumva mwuka w'Imana aragutsinze nawe wifuza kugendura urugendo rwo kujya hariya ku musozi Moriya rwo kujya hariya Karuvari Aburahamu we yarugenze iminsi itatu ndagira ngo nkubwire umunsi umwe Mariya na Yosefu bari bari kumwe n'uyu mwana Yesu Kristo maze bitewe n'uburangare nuko bariyemera bashaka kwerekana ko umwana ari uwabo nuko bararangara ngo mu kanya gato Kristo baramubuze bamara iminsi itatu bataramubona iyi minsi itatu ifite ubusobanuro iyi minsi itatu isobanura urugendo Aburahamu yakoze ajya ku musozi Moriya kugira ngo abone igitambo iyi minsi itatu isobanura urugendo umunyabyaha wese ajya agenda njye nari ndi gusoma ngo hariho ubutatu bwera mu ijuru data wa twese n'ubwana n'umwuka wera n'ubutatu bwera burya ngo niyo umunyabyaha ari kugenda ashaka imana iyi minsi itatu ngo nayo ibisobanuye data wa twese n'umwana n'umwuka wera burya ngo bari ku rugendo rw'umwuka rusobanura ubutatu bwera mbese nshuti yanjye muvandimwe ndagira ngo nkubwire ko ubundi nari ndi gusoma amagambo nk'uko n'ubundi Mose yabivuze ngo bagombaga kuva mu Egiputa bakoresheje iminsi itatu urugendo rw'iminsi itatu ngo bagatambirira Imana yabo impamvu z'iki gitambo ngo kwari kugira ngo badapfa ngo bashire dukeneye igitambo kubera iki hariho kurimbuka hariho urupfu hariho akaga gakomeye hagiye kubaho kurimbuka umuntu wese utarabonye igitambo ahabwo azabona ubugingo buhoraho niyo mpamvu mu nama duhabwa uyu munsi wa none turararikirwa gushaka igitambo tunyaruka ndifuza ko iri jambo turitekerezaho nshuti z'Imana mbese wasomye amagambo ari mu gitabo cyo kuva igice cya 12 ngo wumve amabwiriza y'iki gitambo iyo abayisirayeli bataza kumvira iri tegeko ngo bagombaga gupfana n'abanyege ese aya maraso kuyasiga mu nkomanizo mu ruhamo nako rw'umuryango bisobanuye iki ubundi ngo bagombaga kuyasiga mu ruhamo no mu mpande zombi uziko ngo ibyo bakoze byashushanyaga umusaraba w'i Karuvari uziko uyu mwana w'intama ashushanya Kristo uziko amaraso ya Kristo bisobanuye n'ubundi kumwizera ukamwakira mu ntekerezo uziko kumurya vuba vuba ikindi bahawe amategeko ngo muzirinde kumurya ari mubisi waruzi ko abantu benshi ngo barya Yesu mubisi kurya Yesu mubisi bisobanuye iki kurya Yesu mubisi bisobanuye kwiga amateka Yesu ukiga ibya Yesu ariko ntuje kumavi ngo nawe ushake imbabazi z'Imana ushaka agakiza waruzi ko iyo umunyabyaha yize byabereye Karuvari bimutera agahinda bikamubabaza ariko ngo bamwe biga ibya Yesu mu mateka gusa ariko ntibamwakire nk'umwami n'umukiza wabo icyambere hariyo kwiga inyuguti hariyo kwiga amateka ushobora kwiga amateka ariko aya mateka ntahinduke present mu mutima wawe ntasohorezwe mu mibereho yawe ndakwinginze ngo ibitwiga nko muri past ibitwiga mu mateka kera ndakwinginze ngo nawe bisore ari mu ndagihe bigusorereho uyu munsi wa none Yesu Kristo mu mateka ndakusabiye kugira ngo asore mu mutima wawe mu izina rya Yesu bafandimwe bahawe amategeko yo kurya uyu mwana w'intama wa pasika aya mabwiriza ajya nshimisha cyane icya mbere barabwiwe ngo babikire kubikira umwana w'intama ikindi bagombaga kuyasiga ku nkomanizo ku ruhamo rw'umuryango bisobanuye intekerezo ikindi ngo iryo joro bazarya inyama zawo zokeje kuzirya zokeje bisobanuye iki uyu ni wa muriro n'ubundi zagombaga koswa kuri wa muriro uriya muriro usobanuye iki usobanuye mwuka wera abantu benshi ngo bajya barya Yesu bamutetse mu isafuriya bakavanga n'amazi
Yesu ntabwo aribwa kuriya, ubundi Yesu ngo agomba kuribwa yokejwe. Kumurya yokejwe bisobanuye iki? Bisobanuye igihe umunyabyaha ari afite agahinda, noneho rero nibwahabwa igitambo cya gitambo ariko ngo kiba cyokejwe mwuka wera ari we wagikongoye. Mu yandi magambo, mwuka wera guteranyaho Yesu Kristo n'ubundi bihinduka za nyama zokeje kumurya yokeje, nibwo bisobanuka mu mibereho yacu. Bavandimwe nshuti z'Imana, ikindi bagombaga kumurya, bagombaga kuzirya bakenyeye, bakwese n'inkweto, bitwaje inkoni. Inkoni zisobanuye ubuyobozi, inkweto zisobanuye ubutumwa bwiza. Muzazirye vuba vuba. Kuzirya vuba vuba byari bisobanuye ngo nta gihe cyo gutinda bagenje gute bafite, nta gihe cyo gutinda aho ngaho bari bafite, nta gihe cyo kuzarira bari bafite. Bavandimwe nshuti z'Imana, noneho bamaze kuzuza ayo mabwiriza, nibwo noneho ibyorezo byaje mu Egiputa. Mu gihe abandi bari bari kurimbuka bashize, ibyorezo biri kubageraho, abandi bari bari mu munezero kuko bari bokeje umwana w'intama bamusogose, amaraso asizwe ku nkomanizo. Mbese ibi bishatse kuvuga, bishatse kuvuga ngo natwe mu gihe turiho mu minsi y'imperuka hakenewe igitambo kugira ngo tutazarimbuka, hagiye kubaho kurimbuka. Nshuti z'Imana, itegeko ry'Imana ritegeka buri wese kwihana bigishoboka. Tugana ku musozo, ndagira ngo tugana ku musozo tunyarukire mu byakozwe n'intumwa, igice cya 17, umurongo wa 29, maze tugeze umurongo wa 30. Ibyakozwe n'intumwa, igice cya 17, umurongo wa 29, maze tugeze ku murongo wa 30. Haravuga ngo nuko iyo minsi yo kujijwa yarayirengagije, nuko itegeka abantu bose bari hose kugenza gute? Kwihana. Imana irategeka umuntu wese kwihana. Mbese muvandimwe, ku muntu wese ari kurarikirwa gushaka igitambo waragishatse? Waba warumvise ibya Yesu ukabyakira mu mutima wawe? Nshuti z'Imana, muri make ndashimira Imana, ndashimira Imana. Nanjye ubwo namenyaga no makuru, nari umuntu usenga bisanzwe, nari umuntu w'umunyedini bisanzwe, yewe nabaga muri korali. Wari uzi ko naramenya no makuru, nari naratowe kuyobora intara nkayobora jia, narayoboye mu ntara, yewe nayoboye amakorali mu ntara, yewe ku itorero nari mfite inshingano. Bambonaga nk'umuntu w'inyangamugayo, ariko nari umunyabyaha. Wari uzi ko nabaye umukuru w'itorero ntaramenya uko umunyabyaha yunga n'Imana? Ni ukuri mbabwiza ukuri, nabwo iyi nkuru nkuru, iyi ni inkuru nkuru, iyi nkuru nkuru irarikira umunyabyaha, irarikira umuntu wese gushaka igitambo. Iyo nkuru isumba izindi zose. Ndagira ngo mbabwire yuko iyi nkuru nkuru ntabwo yigwa muri za kaminuza. Wari uzi ko umuntu ashobora kuba afite masters, umuntu afite yararangije afite diplome, umuntu afite lisansi, umuntu afite icyo bita PhD, umuntu ari profeseri, ariko atarasobanukirwa uko umunyabyaha yunga n'Imana? Biratangaje cyane iyi nkuru. Ubundi se, none se, sibyo ntimubizi? Umuntu ashobora kuba ari dogiteri mukuru ukora muri za hopitale zikomeye, muri za Ruwa Faisali, muri za Seashika, muri za hopitale ku rwego rw'isi, ariko wamubaza amategeko y'imirire, wamubaza ate se uzi gahunda yo kunywa amazi, uzi uko umuntu abyuka mu gitondo akanywa amazi? Umuntu akaba ari dogiteri anywa itabi, umuntu akaba ari dogiteri anywa inzoga, umuntu akaba ari dogiteri anywa kanyanga. Utuzamini tworoheje tukamutsinda. Ni nako rero umuntu ashobora kuba yaraminuje, ndetse yarize pastorali, ndetse yararangije muri za kaminuza z'igipasitoru, ariko atarasobanukirwa uko umunyabyaha yunga n'Imana. Ibi bintera agahinda gakomeye cyane. Nshuti z'Imana, bavandimwe, mwebwe mukurikiranye, mbese waba warasobanukiwe ko umuntu wese utariyunga n'Imana atazarenga iki kirere ngo ajye mu ijuru? Umuntu utariyunga n'Imana, ni ukuri iri tegeko si ryo ritanze, ahubwo ni Kristo waritanze. Ubwo yahuraga na Nikodemu, yageze nubwo arahira, tekereza kubona Imana irahira ngo ni ukuri, ni ukuri Imana umuremyi w'ijuru n'isi arahire? Mufandi, Imana irahire ngo ni ukuri, ni ukuri Yesu ararahira? Ndakubwiza ukuri, nutabyarwa n'amazi n'umwuka ntuzinjira mu bwami bw'Imana.
none wowe waba warasobanukiwe n'iyi nkuru y'uburyo umunyabyaha ashaka Kristo akamubona, waba warasobanukiwe urugendo Aburahamu yagenze rw'iminsi itatu, waba warasobanukiwe uburyo Yosefu na Mariya nabo bagenze mu gahinda kenshi kugira ngo bongere babone Yesu umuvandi. Byarabaruhije kubona Yesu, biravunnye, ariko kubona idini biroroshye. Umuntu ashobora kubona idini mu buryo bworoshye, ariko kubona Yesu nshuti yanjye, ariko nta nubwo binavunnye, twe kubikomplika biroroshye. Njye nari ndi gusoma amagambo avuga ngo umuntu yagira kwizera gutoya, kwizera gutoya, ashobora kwakira Kristo mu myanya y'ubukiza. Nshuti yanjye, ndifuza yuko uru rugendo nawe twarugendana. Umva, dore inama naguha niba nawe wifuza gusobanukirwa iby'iyi nzira. Imana niyo yategetse ngo umuntu wese agomba gusobanukirwa ibyabereye i Karuvari. Nshuti zanjye, iki nicyo cyatumye Abeli na Kayini batandukana, iki nicyo cyatumye Yakobo na Esawu batandukana, iki nicyo cyatumye Abanyegiputa n'Abisirayeli batandukana. Abanyegiputa bemeye gusoma, Abisirayeli bemeye gusogota umwana w'intama. Nari ndi gusoma ngo ndetse n'Abanyegiputa bifatanije n'Abisirayeli nabo bakakira umwana w'intama bakamusogota, ntabwo ibyago byabagezeho. Ibyago bigiye kuza ku isi, kurimbuka kuraje, imperuka iraje, akaga n'amakuba biraje, ariko abari mu bwihisho bw'ishobora byose, abasogose uyu mwana w'intama bagasigaye amaraso ku nkomanizo z'imitima yabo, nta cyago kizabageraho na gito. Nshuti yanjye, dore none rero inama dutanga muri Yohani igice cya 16 umurongo wa 7. Ngo ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazazaho muri, ariko nigenda nzamuboherereza. Umurongo wa 8, ubwo azaza azatsinda bise abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Umuntu iyo yiyunze n'Imana, iyo agize igihe cyo kubana n'Imana, iyo asobanukiwe ubutumwa, nawe agashaka igitambo, dore icyo Imana imukorera cya mbere, agira agahinda k'ibyaha. Mwuka w'Imana araza agahishura ibyari bihishwe mu mutima we. Nshuti yanjye, niba nawe ushaka gutsindishirizwa n'ubunuku bwo kwizera, ngusabiye kugira ngo nawe ubanze utsindwe na Mwuka Wera. Ngusabiye kwemezwa ibyo gukiranuka, wemezwe iby'icyaha. Ngusabiye kwemezwa ibyo gukiranuka, ngusabiye kwemezwa iby'amateka. Nshuti yanjye, muvandimwe, niyo mpamvu nkwinginze mu gihe ukurikiranye iki cyigisho, gira umwanya wo gutuza ku birenge bya Yesu, usaba Imana iguhishurire ibyaha. Nimara kubiguhishurira, noneho utangire nawe usaba Imana imbabazi, ubundi usaba Imana ikaguhishurira ibyaha bihishe mu mutima wawe, noneho rero ukongera ugasaba Imana imbabazi z'ibyaha byawe. Ku musozo rero, muri Zaburi 32, hahirwa ababari mu bicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa, hahirwa umuntu Uwiteka atabaraho gukiranuka. Nawe ndakwifurije, ndagusabiye kugira ngo Uwiteka akubabarire ibyaha, agutsindishirize, aguhe igitambo mu izina rya Yesu. Reka noneho twongere dusenge. Data wera, Mana ishobora byose, reka nsabire umuntu wese wumvise iki cyigisho akaba agihaye agaciro igitambo kirenze, buri wese azirikane ko iri tangazo, iki kibazo ari kukibazwa, igitambo kiri hehe? None turaje uyu mwanya, abemeye gushaka igitambo, abemeye gushaka gukiranuka kwawe, uru rugendo Aburahamu yagenze, umuntu wese wumvise iki cyigisho urumuheremo umugisha, nawe arugende mu izina rya Yesu. Uru rugendo Abisirayeli bagenze bakagera nubwo basogota umwana w'intama, ugatazura inyanja itukura bakayicamo bemye. Uru rugendo Yosefu na Mariya bagenze nabo bashaka Yesu bakongera bakamubona. Uru rugendo abahamya batandukanye bagiye bagenda bakabona igisubizo. Umuntu wese wumvise iki cyigisho, reka mwifurize kurugenda. Nyagasani rero, mu gihe abana bawe batangira urugendo bahishurirwa ibyaha byabo, batura ibyaha basaba imbabazi, bahabwa amahoro yo mu mutima n'amasezerano yawe, reka mwami mwiza kwingingire kugira ngo ukomeze kubana natwe no gutuma
kandi uduhe umugisha. Iri jambo uriduhere mu mugisha uryubake mu bugingo bwacu.